Tic tac, tic tac, nuko twinjiye mu nkuru zabereye ku muhanda uyu munsi. Ngayo nguko rero, ibya Arsenal na Man U byo bikomeje kuba akasamutwe ku mihanda, byagoranye. Ndayivugiriza induru, ndayiseka, ndabigenza gute? Mana nyagasa, mvuze induru cyangwa nceceke se? Ndakuri mbivemo nigendere, unkora iki? Yababaganazi we, mbega Arsenal we ya papa, ndakubonye numbonye ya ngo waje gushaka icyo mu gikombe. Nabwiwe hari umunsi umuntu azafata akayikuramo ingoto bakayiniga, bikarangira wowe uri mu bicyuho. Abafana Manchester United mwasana muri murye, munywe, muryohe, ibindi tuzabivugana setu byarangiye. Ntiwongeye kumbwira ngo anye uvuze ngo Emirate rigani rugaju rigani, wowe uri hehe? Wowe nawe kubwiye ngo witwa Nicolas Maduro bamusanze mu nzu baraniga ingoto bayicaho. Box yawe ni iyihe? Umugore ni iyihe? We rigani uri hehe wowe? Nabikubwiye abaseno. Abafana Manchester United mwese, mikono juu. Guys, muzajya gukina Manchester United, wowe urakina na Manchester, urinde wowe. Bamwita Michael nde? Michael Carrick we, bye bye wowe. रुको जरा, सबर करो। Ngayo nguko, uyu we nyuma y'uko umugore we amutunguye mu bukwe ahiza amarira arayabura. Ni wowe rukundo nari ntegereje mu bukumi bwanjye, namaze gusengera, none tugiye kuba. Junior Giti ati: "Sinari nzi ko hari umukobwa waba unsumba cyangwa se tureshya. Ibi byo ndabyita iki?" Haguruka nyine, haguruka. Stand up, baby. Zurimo tutabeshya. Hagarara turi, hagarara turi. Ese Jimmy, Ese hagarara. Jimmy, urimo urareba niba gusumba? Hagarara nyine, hagarara tubuze. Urabirebera ku munwa se? Ni mu maso, mu maso. Mwiringaniye ngaho, bumva iminwa ntimuyegeranye mumara kugira ngo twizeye. Tureshya. Niba mureshya, Jimmy. Mbega umukobwa! Kandi ubu wasanga hari akajama k'amafuti kirirwa kamuriza. Hagarara. Fata, fata kuva hasi. Ntabwo ahagaze ku ibuye, do hagaze ahantu hasanzwe, hagarara. Uretse gato, uretse gato, uretse gato, nyongere cyane, mfate kuva hasi. Mbega mukamusone! Noneho ikirenge. N'ibirenge muranganye. Iyi. Reka tatu. Tuzanye ibirenge ubu n'ahandi hose uko tumeze. Shamvumba urwego rwanjye. Koko ya. Ndega njyewe ndi umuntu usobanutse mu bijyanye n'iki. No gutegurira umukobwa wanjye. Yes. Ubundi ngo bagira gutya. Ariko nawe agiye kunywera nka bya bindi bya wa muntu wo mu bukwe ngo Ntubizi se? Nzunguza cyane. Zunguza. Ariko rero umugabo wanjye yimenyereye twa Mützig. Ibi ni ibinananira, aramfasha. Zunguza, zunguza. Wow! Naho ubundi ibintu ntibiba byoroshye mw'abantu mwe. Uyu we mu murenge abakoza agashya. Atangira zamura ukuboko. Aya mashimwe n'ayawe Mana, hagarika, hagarika ukoreye. Musubire kuba mwicaye hariya, mwaba mwicaye hariya, sibyo? Babarira gitifu, baduhorere. Ku mihanda bikomeje kugorana. Kubonye. No, no, no. Twagiye bonjour. Bonjour. Comment ça va? Mais ça va? Comment tu t'appelles? Manyoko imbécile. Uriya muririmbyi yararirimbye aravuga ngo Nibagiwe, reka turirimbe iyo ngiyo nzayibabwira. Reka iby'uyu munsi rero tubisoreze ahangaha. Tiktak nakagaruka. Comment, like, share and subscribe, dukomeze tubane umunsi ku wundi.